wumvaga ngo yaraje arakwegera agusaba ibintu. Wari uzi uburemere bw'izina Sabe? Ntabwo nari, ntabwo nari mbizi. Akazi nuko arakubwira ati ngwino bigenda bite, ngwino dukora akantu kagapuranka. Nuko birangira ngwino aneguje nyine iyo puranka ashaka kuyikorera nyine manga ye Minga. None se meze. Yes, kabisa none ka nguhe ikaza hano kuri Samisho Elizere ko kabisa umeze fresh. Mwifurije kugira umunsi mwiza aho uri hose. Munsi hari abantu baba bafite ibibazo bigiye bitandukanye, abakene bafite ibibazo bya famiye, ibibazo bigiye bitandukanye, ibibazo bya depression, hari ibibazo kabisa bigiye bitandukanye. Aho uri hose nkwifurije kugira umunsi mwiza, nkwifurije kabisa ko umunsi wawe nawe wagenda neza kabisa, ukagenda uvuga ati kabisa ibintu biri kugenda bikoreka gake gakeya. Tutsabwa ni ukudacika intege kabisa, ugakomeza ukiragiza Imana, ibintu bizacamo fresh kabisa. Ni Murungi Sabe. Nabonye kabisa noneho ibintu bitangiye kuba bigaruka, bisa nkaho bigiye kongera bigasubira inyuma. Bamwe bati Murungi Sabe yishyuye miliyoni 7, abandi bati yishyuye gutya na gutya. Benshi mufite amatsiko yo kumenya ukuri kose. Ngira ngo kabisa ushobora kuba warebye ikiganiro cy'umujeni watangiye muri ino video yanjye. Ni ikiganiro kabisa uyu mujeni yavuze ati iriya video mwabonye kabisa umuntu agwa yari njyewe, ndetse abantu uko mwabonye harimo agasura kabisa kameze nka wa muntu waguye. Kenda mvuga yuko ngo Murungi Sabe mutamuzi, ariko mwabonye uko harimo agasura bisa nkaho kabisa basa. Yes, abajeni kabisa mukeneye kumenya amakuru yose kubirimo bivugwa. Mukeneye kumenya amakuru kabisa kubirimo bigenda bivuga. Ni kugasima handi tugenda dukoropa kabisa, inzu ikagenda isa neza, ubundi ukayinjiramo isukuye, ndetse ukayinjiramo kabisa nta mwanda na mukeya. Uyinjiramo kabisa showbiz yose twayikoropye neza tumeze fresh. Uyu munsi ngiye kuba nkubwira rero ukuri kose. Kose kubyo wibazaga. Yes, reka mbanze ariko nisuhuriza abantu bari mu Rwanda mwese, abantu bari United States, abari mu Burundi, abari Canada, Europe kabisa, aho muri hose ndabifuriza kugira umunsi mwiza cyane. Abajeni mwifuza kuba mwakoresha urubuga rwa YouTube ndetse n'izindi zose, mukeneye kumenya amakuru wese bikorwa bite, ni gute nanjye nafungura YouTube channel, ni gute natangira gukorera amafaranga biciye ku rubuga rwa YouTube. Ibyo byose hari n'abantu bifuza kuba bagura ama YouTube batifuza kuba batangira zero, turabigufashamo. Uraduhamagara kuri 0 7 8 13 63 294. Abajene baba bafite utu YouTube turi hasi bashaka ko nabo bamenyekana, ushobora kuba waduhamagara tukaba twagufasha kuzajya tugenda dupromotinga video zawe tuzisharinga hano kuri Sami TV Show. Nababwiye ngo hano nimba ukurikira ibiganiro byacu, kuki twebwe tutaguha ibintu byiza? Kuki tutagufasha mu rugendo ushaka kugeraho? Nimba nawe kabisa hari igitekerezo ufite, wowe ujye utwandikira kuri ziriya nimero tuba twagushyiriyeho. N'abantu baba bafite amakuru mashyashya muzabe mugenda kabisa muyatugezaho, tugende dufatanya kuzamura uruganda rwa Showbiz kugasima hano, tugenda tuganira ku makuru menshi agiye atandukanye. Ni Murungi Sabe kabisa, navuga yuko atorohewe, ariko vuba ndetse nanakubwiye amakuru yuko Murungi Sabe aho yari yagiye kwivuza yamaze kuvayo, kuri ubu ngubu ari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Icyo twiteze ni ukumenya ngo uyu Murungi Sabe aratangira kurekura amabombe, aratangira kurekura ibiganiro bye kuri Isimbi TV ryari? Abantu mutegereje kumva ngo Murungi Sabe azaza ngo asubize ngo aba Big Naji, nanasuhuza aba Big Naji kabisa muri hano. Navuze yuko aba Big Naji muri abakunzi ba Showbiz, navuze yuko kabisa murekuye ino Showbiz yahita ijya down. Maze kubona yuko mu bantu bakurikirana ibintu byose dukora, mu bantu bakurikirana Showbiz nyarwanda,
mirongunani kujana na ba big nash. Mirongunani ni kujana kabisa na ba big nash. Navuga yuko uyu murungi Sabe biragoye kuzamwumva ari gusubiza abantu bose bamwibasiye. Hari abavuze yuko ngo iriya video ariye, abavuze yuko ngo atariye, abavuze ibintu byinshi bitandukanye, biragoye kumva ko Murungi Sabe azaza ngo abasubize. Yes, nkuko nawe kubwiye maze kuba yavaho yari yaragiye kwivuriza kuri ubu ngubu ari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ari naho n'ubundi ngiye guhita ngarukira kuri no video ya uriya musore kabisa mwabonye avuga ati reka mbanze gatoya yenda hari umuntu ushobora kuba atabonye video. Banze nkumbwire muri makeye ni video igaragaramo umusore avuga yuko ngo iriya video babonye uriya muntu ngo atari Sabe ahubwo ari we. Nimba watangiye video wayibo wabonye uwo musore avuga yuko ngo ari we wasimbutse ndetse mu gapangu cyangwa se muri prank yari yapanzwe na Ngwino Ndebe. Magambo yivugiye yavuze yuko Ngwino Ndebe yaje kumureba akavuga ati nshaka gukorera prank imanga yanjye kandi ubwo nkibaza yenda reka mbe ndese mbanze mvuga ibyo yavuze yenda turaza kugenda twanariza kuko n'ubundi nicyo iki kiganiro kiba cyazi. Aravuga ati mu gupanga prank rero ya imanga yanjye ndagira ngo ubimfashemo. Ubwo sinzi nimba uyu muntu asanzwe ari muri showbiz nyarwanda cyangwa se sinzi aho yaba yarahuriye na n'imanga ya Ngwino Ndebe. Ubwo sinzi nimba yenda bari bagiye guprankinga ko ari Murungi Sabe. Ibyo ngibyo yenda turaza kugenda tubiganiraho. Aravuga ati Ngwino Ndebe yaraje arambwira ati ndaguha amafaranga kabisa ubundi nshaka ko ukina prank dutungure umuvandimwe wanjye. Gira ngo umugabo yavuze yuko ngo bageze hari ahantu twabonye ari amahano yabereye ese bikaza kuba biba ingorane kuko ngo hari abantu bari bataramiye muri kiriya gipangu ndetse batifuza ko ngo bahatera kamera. Ngo ni naho hantu mwumvise ngo video bavuga ngo Murungi Sabe ngo ari kwinjira mu nzu ari kumwe na Ngwino ngo uwo musore ngo yahise yinjira ngo mugiye Ngwino yari arimo akemura amatiku yari ari hanze gusa ngo byaje kurangira uyu musore ngo asohotse. Nyuma yo gusohoka ngo asanga abasore bafite amagambo ngo ahita kuhitamo urushyi rwa mbere umuntu ngo ari naho mwahise mubona yiruka ngo ubwo bari bamwirutse ariko iyi nkuru kabisa nanjye yansekeje reka amabwiza ukuri aho uri hose reka mbwire ngo iyi nkuru nanjye yansekeje kabisa nubwo yenda ntaseka ngo mbwanuke iyi nkuru yansekeje. Uyu musore rero hari ngo twabonye Murungi Sabe yiruka ngo uyu musore ngo yari amaze gutera umuntu urushyi we yahise yita ngo ni Murungi Sabe ngo yari amaze kumutera urushyi ngo ahita yirukanka ngo niko kugera aha hirya ngo arasimbuka ahita agwa. Ubwo inkuru yose ngo yahise ayirangiza ngo nuko yari imeze. Ubwo iyo ni version y'uriya mujeni noneho kabisa hano kuri ku gasima cyangwa se kuri submission ndagira ngo uhave ufite version ya nyayo. Yes, mu mihanda kabisa abantu benshi bati Murungi Sabe agiye kubagaruka ari gutangira gutegura uburyo ki yasukura izina rye. Ari gutangira agira areba ukuntu ngo yasukura izina rye ngo kugira ngo agaruke abahe ibiganiro kuri Simbi TV. Ariko mbere gato yuko nikomereza ndagira ngo abakunzi ba Simbi TV muri gukurikira kino kiganiro kabisa mbihanganishe kandi mbibarize se niki mukumbuye kumujene wanyu Murungi Sabe. Ibihe bintu mukumbuye kabisa kumva kuri Simbi TV ndagira muri comment mujye mwirekura muvuge aba big nage nibakabarusha ingufu mu big nage na yandika comment ati aba big nage muri hehe Murungi Sabe nawe ati aba Sabius muri hehe hey ubundi showbiz komeze kugenda iryo aho ukomeza guceceka kandi umujeni wanyu bari kumwataka mukomeze muhaguruke. Njyewe nkuko nawe babwenda umunyamakuru ndumumenyesha makuru nta ruhande wamenya ndiho. Iyo ukoze ibintu byiza ndakwemera, iyo ukoze ibintu bibi ndakuvuga, nuko nkuko kabisa ibintu biba bihagaze. Yes, rero ni Murungi Sabe abantu bati ari kugerageza kuba yahanagura izina rye. Abandi bati yishyuwe miliyoni zirenga zirindwi uriya musore kugira ngo atangire avuga yuko iriya video ngo ari we. Ariko noneho ndagira ngo nkuko nakubwiye umenye ukuri kose, abantu bati uriya musore niwe wagiye ku Isimbi TV cyangwa se ku bitangazamakuru bya Isimbi byose arandika ngo
ngo nagize akabazo rero ngo ngwiki ngwiki nagize akabazo k'uburwayi ubwo muzongera kubona ibiganiro byanjye norohewe abakunzi ba showbiz mugerageze mutekereze Sabe ntiyashora n'igihumbi cye kugira ngo akoresha umuntu ngo hihi ngo asibanganye ibimenyetso ibyo ngibyo ndabikubwiye yayashora yenda mu bagore zimbizi ariko byagorana kumva ngo yashoye mu muntu ngo azevuge kuko Murungi Sabe nawe n'umwe mu bantu batekereza ndetse biragoye yes kabisa Murungi Sabe n'umwe mu bagabo b'abahanga ndetse byagorana kumva yakoze ibikorwa nk'ibi by'ubugore ubundi mbere gato reka mbanze babwire ubundi uriya musore uri kugenda yiyitirira Murungi Sabe ni muntu ki uriya mujeni ni umujeni kabisa mu kiganiro abakurikiye ibiganiro bya Murinda Habirene uyu mujeni ni umusekirite wo kuronomo uyu mujeni ni umusekirite wo kuronomo ariko Bruce Melody akaba yaramurabuye aravuga ati bro uziko ndi kubona usa na Murungi Sabe mwa ti nta Murungi Sabe mupfaniki ibyo biba birarangiye rero hari abantu bo muri showbiz baba barasaze bavuga ati inkuru n'incike inkuru n'incike bagiye kureba uyu mujeni baramubwira ati kusa na Murungi Sabe nta kuntu waza wigize nkawe abo bantu nta nubwo bavuganye na Murungi Sabe hanze ubyumve ati nta kuntu waza ari ukigira Murungi Sabe ukakitinga nkaho iriya video yari uyu mujeni nta hantu aziranye na ngwino nubwo yavuze ngo ngwino yaje kundeba nta hantu namwe baziranye nta hantu namwe baziranye rwose mujene baramurabuye bamuhaye ibihumbi icumi baramubwiye ati ngwino wiyitirire Murungi Sabe kabisa operasiyo yose ugenda uyikurikiza baramwigisha kuko uyu nta n'ibya showbiz yari azi ntazi n'ibyari byarabaye kuko ahora yifitiye inkoni ye ari ku busekirite nta kintu na kimwe azi namba mu mutwe we biriya byose ni ibintu bamwigishije baramubwira bava kuri A to Z baramwigisha abantu nabonye kabisa batangiye kuvuga ngo yishyuwe miliyoni eshanu n'ibihumbi icumi yishyuwe kugira ngo aze yivugishe nk'aho ari Murungi Sabe abantu babyuze kabisa ngira ngo murabizi ubwo uwibazaga nimba kuko Murungi Sabe yarayishyuye nta n'igiceri cy'atanu yishyuye nk'uko nk'uko bimeze ahubwo dutegereje kumva ngo ni iki kizatuma noneho Murungi Sabe agaruka kuri Simbi TV nk'uko nabibabwiye mu gihe hari agasigisigi na gatoya ndetse Murungi Sabe yari yaravuze yuko atazanagaruka muri ino mihanda vuba ariko kubera urukundo rw'abafana bakomeye cyane abantu baba bari inyuma bamubwira ati hangane ngwino ukore icyo nakubwira ni uko kuri ubu ngubu Murungi Sabe ameze fresh ameze neza ndetse anytime araza kuba batama ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye ariko icyo nakubwira ni uko nazigera aza ngo avuge ngo yamvuze nabi ngo yangize ate abantu bavuga ngo azigaragaza kuri kamera never ntazigera yigaragaza yes kagushimire rero we mukunzi wa showbiz nyarwanda aho uri hose wowe uri mu big nage mu subduce mu badass abakunzi ba samisho abakunzi ba buri umwe wese abakunzi kabisa ba industry nyarwanda rero mabwire ngo mukomeze kumererwa fresh umunsi wanyu kabisa ugende neza cyo gihe ngo urebe nimba umwaka wawe imihigo yawe wiyemeje warayigezeho ubundi ibintu bigende neza unapanga umwaka w'2025 ariko ndabashimiye ciao.